nitwa Mukarangwa Marie Antoinette, nkaba ndi Munyarwandakazi, ndi umwanditsi wa filime, nkaba umukinnyi ndetse nkaba na producer. Uruhare rw'umwanditsi wa filime nyarwanda mu kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside harimo kwandika filime zitagaragaramo ingengabitekerezo, harimo kwandika filime zikangurira Abanyarwanda kwirinda ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse no kwandika filime zirimo ubumwe bw'Abanyarwanda. Umuryango nyarwanda icyo usabwa mu gihe cyo kwibuka ni ugukangurira buri bantu bose bagize umuryango kwitabira ibikorwa byo kwibuka, niba habayeho ibiganiro abantu bakabyitabira, kandi mu muryango hakirindwa kuvuga amagambo asesereza cyangwa se amagambo azana mu ingengabitekerezo ya Jenoside. Ikindi umuryango nyarwanda usabwa ni ugushishikariza urubyiruko kwitabira ibiganiro, bivuga ku kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Hakabaho ko aho bagiye ntibagende ngo bigire mu biganiro byabo, ahubwo batega amatwi bumve, kuko nibyo bibafitiye umumaro kugira ngo hatazagira ugwa mu mutego wo kugira ingengabitekerezo ya Jenoside. Ubutumwa ntanga ku Banyarwanda bose ni ukubakomeza muri ibihe turimo bitoroshye, cyane cyane ndakomeza abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo bakomeze, kandi ikindi nkakomeza n'Abanyarwanda bose muri rusange, kuko ibyago byashyikiye abantu, byashyikiye buri umwe wese, n'abana batoya byabagezeho ingaruka. Nkaba mbasaba kwihangana ndetse no gukomera, tugakomeza kwibuka twiyubaka. Twibuke twiyubaka. Musabe Dieudonné, nkaba ndi umuhanzi w'indirimbo zo kuramya Imana no kuyihimbaza. Uruhare rw'ivugabutumwa mu isanamitima nsanga rwaragaragaye cyane mu myaka ishize, kuva nyuma ya Jenoside no kugeza n'ubu, kuko niho twahereye twiyubaka. Njya nibuka nk'indirimbo zagiye zisohoka nyuma y'icyo gihe, hari nk'indirimbo y'uwitwa Muwimana, indirimbo nshya kuko aje gukora ibitangaza mu gihugu cyacu. Njya mbona bwari ubuhanuzi biri kuba muri icyo gihe, kuko u Rwanda ruri rusa neza, u Rwanda baza kureba, baza kurusura. Iriya ndirimbo yakomeje abantu benshi cyane, hari n'izindi ntavuga ntarondora. Rero mu gihe nk'iki ngiki nabwo ni kwa kundi abantu ngiye kuko maze kumenya umurongo wo kwiyubaka, igisigaye none ni kwaguhagarara bya bibazo biri kuza byo kugira ngo dutere imbere, twubake igihugu cyacu ndetse ibindi bihugu bize kutwigiraho. Ibyari kwigunga, ibyari kwiheba, ibyari guheranwa n'amateka cyangwa se n'agahinda, nkeka ko iyo ntambwe twayirenzeho hamwe n'urwo ruhare rw'ivugabutumwa mu isanamitima. Muhe nk'ibi byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, mbona umukristu akwiye kugira indangagaciro zo kubaba hafi ndetse no gutanga ubutumwa bubegereza Imana, kuko nicyo twemera, nicyo twizera, kandi uko wegera Imana ni kugenda usubizwa intege mu bugingo, na kugenda ushobozwa gutsinda ibyo bikuruhije cyangwa se bikuremereye. Nkanjye nk'umuramyi, ibihe nk'ibi ngibi byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, nakwibutsa urubyiruko yuko bakwiye kwirinda ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse n'ibindi bisa nabyo, bagahurikira kuyirwanya no guhagarika uwo wese ugerageza kubikomozaho, haba mu Rwanda, haba no hanze yaho. Ntibashyigikire ibyo bitekerezo bibi bishobora kudusubiza amateka mabi twanyuzemo. Twibuke twiyubaka. Nitwa Nahimana Clemence, nkaba abantu baramenye ku izina rya Feruje cyangwa se Shenge mu bijyanye no gukina filime, nkaba ndi umwanditsi ndetse na producer w'amafilime. Iyi myaka 30 ishize Jenoside yakorewe Abatutsi irangiye, kuri njyewe ni urugendo rurerure rwaranzwe no kwiyubaka, rurangwa
no gukorera hamwe nk'abanyarwanda kandi nanone rurangwa no gusigasira amateka yacu. Kuko amateka niyatuma dutegura ejo hazaza, mu kuyabungabunga rero niho dukura imbaraga zo gutegura ahazaza, tunirinda ko jenoside yakongera kuba. Ndetse no ku Banyarwanda, numva iyi myaka yaratwigishije gukora cyane, gutera imbere, kuko no mu bigaragarira amaso bigaragara ko u Rwanda rwo mu myaka 30 ishize ntabwo ari rwo dufite ubu ngubu. U Rwanda dufite ubu ngubu ni u Rwanda rugaragaza iterambere, u Rwanda rugaragaza ko hari imbaraga nk'Abanyarwanda twakoresheje kugira ngo tugire aho tugera. Nk'umuhanzi wibanda mu gukora filime, kuzitunganya no kuzikina, uruhare rwacu nk'abahanzi, ikintu cya mbere navuga nuko ubuhanzi bwakoreshejwe mu gupfobya jenoside, mu gukwirakwiza urwango. Ubu rero muri uru Rwanda turimo, u Rwanda ruteye imbere, u Rwanda twifuza kubaka, bwa buhanzi nibwo tugomba nanone gukoresha mu kugaragaza ko u Rwanda cyangwa Abanyarwanda tugomba gukorera hamwe tugateza imbere igihugu. Ndaboneraho kandi guhamagarira urubyiruko bagenzi banjye kwirinda abapfobya jenoside yakorewe Abatutsi ndetse no gushyiraho umusanzu wabo mu kubamagana. Ndakomeza abarokotse, nimukomeze mutwaze kandi mukomere. Ndahamagarira kandi abakiri bato kwiga amateka. Nimuze twiga amateka y'u Rwanda rwacu, tumenye iby'u Rwanda rwacu rwanyuzemo kugira ngo tubone imbaraga ndetse n'ubumenyi bwo kurwubaka. Ubutumwa bwanjye ku bapfobya jenoside yakorewe Abatutsi, icya mbere ni uko nababwira ngo ubasigeho. Nibasigeho kandi n'inzira zose bakoresha turazizi, bakoresha imbuga nkoranyambaga, bagakoresha ikoranabuhanga mu buryo butandukanye, kandi usanga kenshi bikunda kugaragara iyo tugeze muri ibi bihe byo kwibuka. Rero nabasaba gusigaho kuko hatangiye ipfobya bituvira amajenoside. Rero ntabwo dushaka kongera gusubira aho twavuye. Turashaka gutera imbere, turashaka u Rwanda ruteye imbere, turashaka u Rwanda rwunze ubumwe, kandi turashaka u Rwanda rwumva amateka kimwe. Tugakomeza kuzirikana ko buri munyarwanda wese afite uruhare mu kuruteza imbere ndetse no kubaka u Rwanda twifuza. Twibuke, twiyubaka.